intege kwa ikaze mu makuru yacu n'ibiganiro bitandukanye dukomeza kugenda tubagezaho muri nkuru yacu reka turebere hamwe umunsi perezida museveni w'igihugu cya uganda yaragiye kurasa generale sejusa azira umugore mu gihe cy'intambara y'ishyamba ya nra generale david sejusa bitagatinye funza yamaze amezi arindwi afunzwe ni ukuvuga mu nda ahanini kubera ukuntu atagiraga ubwoba bwo kuvuga icyo atekereza igihe cyose yumvaga umuyobozi mukuru generari yuwereka gutamu Museveni yakoze nabi ahagana mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu abayobozi b'ingabo za obote unra bitwaye neza ku rugamba maze batsinda inyisyamba za nrai za prezida museveni hanyuma ubuyobozi bukuru bw'ingabo bwari urwego rukuru rufata byemezo mu bikorwa bya gisirikare rwemeje ko kugira ngo bihishe neza abagore bose batari abarwanyi bagomba kuva mu nkambi za nra bagasubira mu ngo zabo ibi byari bivuze ko abarwanyi bose b'igitsina gabo inshuti zabo n'inshoreke zabo bagombaga kubamburwa ikibazo ariuko cyajeyo kuvuka ubwo habagaho umwihariko kuri saribsale na peko sikutesa aho bo bagumanye n'abakunzi babo jovian ndetse na dola nk'uko amakuru atugera abivuga generali tinyefunza cyangwa se sejusa yabifashe nk'akarengane kandi asanga bidakwiye kwemerwa akangurira bagenzi be nabo batunguwe kimwe nawe kurwanya byimazeyo amabwiriza mashya ndetse bakayatesha gaciro yari afite umukobwa w'inshuti ye wahoze ari uwafande julius n kandi iyo arimo bagombaga kugenda hakurikijwe amabwiriza mashya tinyapfunza nawe ubwe yari umwe mu bagize ubuyobozi bukuru yemeje ko ayo mabwiriza yari akakaye kandi agaragaza gutonesha no gushyira ku ruhande bagenzi babo byakorwaga n'umuyobozi wa hayi kamandi genera yuwekani utamu seveni yavuze ko generale Museveni yarushagaho rero kuba umunyagitugu kandi abarwanyi benshi bakaba baracitse intege yasabye ko hakurikizwa amategeko kuri bose kandi abarwanyi bose bagafatwa kimwe nk'uko byagiye bigarukwaho amaheri zotinyifuza yamagawe na generale yuwereka Kaguta Museveni maze ahatirwa gusaba imbabazi imbere y'aba ofisiye bato n'abarwanyi kubera umwuka mubi wo kwigomeka yari yateje mu nkambi za nra majori john kazora we ubwe warwanyi mu ntambara y'inyeshyamba za enero ufite ibitekerezo byinshi cyane bitavugwaho rumwe kuri generale y'uwerereka guta museveni mu gitabo cye cyitwa bitoyidi bayi mayi ridar avuga ko mu rwego rwo guca intege ntinyifunza museveni yarenze ku mabwiriza ye bwite yo kutigaragaza ni ukuvuga abuze kugendana ku manywa intwaro hanyuma azana imbunda ya rmg rayiti mashini iyemeje kandi kuvuna amaguru david tinyifunza kubera imyitwarire yitaga mibi museveni yashimangiye ko igihe kigeze kuri we nk'umuyobozi mukuru kugira icyo akora kugira ngo amukubite ikinyafu kugira ngo abashe guhinduka no guhosha ubwigomeke bwatutumbaga hagati muri nra hari nko muri nzeri mwaka w'igihumbi kimwe na kane mirongo inani na kane ubwo tinyifunza ugikira ibikomere by’amasasu unra yari yaramurashe mu ntambara ya ka titi yaburanishijwe ahamwa n'icyaha cyo kwitwara nabi yafungiwe mu ndake aho yagombaga kuguma afunzwe kugeza muri we rwe mwaka w'igihumbi kimwe na kane na mirongo inani na gatanu ikiganiro gikomeye cyagaragaje kure yohereka gutemu seveni umuyobozi mukuru yari yiteguye kugera mu gushyira ikinyabupfura mu mutwe we w’inyeshyamba wari mu ntambara irwanya leta zinyafunze waje kandi kuvurwa na dr kiza besige wanavuye mbere ye General sale yahise yoherezwa guhangana na unr ikatiti kugira ngo rero asohoze inshingano umuyobozi mukuru yari yamuhaye iwe na Julius kagahinda amabwiriza ya Museveni 7 ni kuri tinyefunz na kihanda yarasobanutse genda wirukane abarwanya ba unr bari bakambitse mu buryo bw'ubushotoranyi hafi y'icyicaro gikuru cya unr nyuma y'urugamba rwateguwe kandi ruyoborwa nabi rwo ku itariki makumyabiri n'imwe gashya umwaka w'igihumbi kimwa na mu ntambara ya bukalabi general salimu saleh yakomerekeyemo bikabije mu gihe sale yakomeretse ku maboko yombi abarwanyi 11 n'umwe ba nra baguye mu muriro w'umwanzi umunyamakuru wa ducheville witwa general museveni kandi yari yazanye ama, ama, amakuru avuye mu budage kugira ngo rero yerekane akandi amenyekanishe iterambere rya nra nawe rero yasuye inkambi za nra muri icyo gihe cya bukarabi rero ntibfunza na kihanda bari bashinzwe gushikama ndetse no kuziba icyuho mu gihe sare yari arimo rero aho haroroherwa yitabwaho na dr kiza besige uyunguyu rero nawe akaba atavuga n'ubutegetsi mu gihugu cya uganda akaba yarahanganye inshuro irenze imwe na Bwana Museveni ariko ntigeze atsinda amatora agiye atabwa muri iyo nshuro nyinshi cyane afungwa ndetse rimwe na rimwe bikavuga ko afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko reka turebere hamwe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa wibuka ni inshingano jenoside si ikamba twirata bikuye muri inyandiko ni ubutumwa bwa madamu jeannette kagame umufasha mukuru w'igihugu cy'u rwanda perezida paul kagame bujyane kwibuka ku nshuro ya mirongo itatu jenoside yakorewe abatutsiye twibuke twiyubaka imyaka mirongo itatu irashize u rwanda ruvuye mu icuraburindi aho rwari rutwikiriwe n'igihe cy'umwijima umuntu atatekereza ko cyakwe yuka biteye isoni bikanashingura umutima kubona nyuma y'imyaka igera kuri mirongo itatu abanyarwanda tukirwana no gusobanurira ukuri kw’amateka yacu amateka asobanutse kandi yanditswe neza abantu busanzwe bazwiho kumva no guharanira ukuri igishingura umutima ni ngo kigarukira aho gusa ahubwo hejuru y'agashinyagururamubaro wabaze jenoside yakorewe abatutsi hari abahisemo kugoreka amateka yo bishwe aho kubaha icyubahiro kibakwiriye ngo babareke baruhukire mu mahoro misemo kwandika kuko nkora nibaza aka gashinyagururamubaro kazakomeza kugeza ryari birabaje kubona bisa nk'aho tugomba gukomeza kwisobanura kuri bamwe bahitamo inabi biyemeje kugoreka amateka ya jenoside yakorewe abatutsi kandi yaremejwe uko ari kandi adakwiye gushidikanywaho uko ubundi kirazira ku zindi jenoside zabaye kandi zikemezwa mu mateka y'isi aka karengane gakomeje intego cy'akora nta cyadutangaza kuko ntacyo tutabonye ukuri kuzima ariko ukuri kuzima ko turakuze nibyo abanyarwanda turacyafite intimba ariko ntituzigera dutezuka na rimwe ku kuvuga ukuri mu gihe n'uyu munsi tukibona ko ikinyuma kirimbuzi gikomeje guhabwa intebe no mu baturanyi babonye ayo mateka mu gisobanuro cya jenoside jenoside igira abo yibasira n'uwibasirwa utoteza n'utotezwa nk'uko byemejwe na loni inyito yemewe jenoside yakorewe abatutsi birasobanutse muri repubulika ya mbere n'iya kabiri mu gihe cya jenoside abari bayoboye u rwanda bumvaga batewe ishema no kwiyitabara imihutu cyangwa se ihutu pawa mu gihe abatutsi bagizwe nyamuke batotezwaga bakanashinyagurirwa mu buryo bwose bushoboka mu maso y'aba bategetsi abatutsi bahinduwe ibivume bafatwaga nk'abagome biratana ubwenge bagereranyijwe n’imungu mu miryango nyarwanda bakabita n'andi mazina batesha agaciro ku rundi ruhande kandi banashinjwaga kuba ibikoresho by'abakoloni kandi abakoloni nabo ubwabo baravugaga ko abatutsi ari umwanzi ukomeye ku gihugu muranibaza impamvu kuvuga kuri kuri aya mateka muri iki gihe ati kuri bamwe bisa nk'aho ari ugukoza hagati mu ntozi aho si kwa kwirengagiza nyine ndetse no kurebera abantu kandi batotezwa bicwa ati kwatumye baturoha mu nyanja y’urwango n'ivangura byabibwe igihe kirekire bikatugeza aho bifuzaga ibi bikorwa ati byavuyemo itoteza ryakora abatutsi igihe kirekire ati n'ubu turacyabyumva hafi yacu muri uwo mugambi mubisha umututsi yagombaga kubanza guteshwa agaciro ndetse no guhindurwa ubusa igihe kirekire agahindurwa igicibwa mu maso ya bose bityo bikorohereza buri wese kumwica urw'agashinyagura ndetse no kumurimbura burundu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane hafi isi yose yareberaga